Nshuti bakunzi b'ikiganiro menyereza umwana inzira ndabasuhuje nk'uko bisanzwe ni mwarimu Nsengimana Jean Marie Vianney kandi mbashimira cyane umwanya mufata kugira ngo murebe iki kiganiro mu gitega amatwi. Ndashimira by'umwihariko abamaze gukora subscribe ndetse n'abafata umwanya wo kubisangiza abagenzi babo bafite inshingano yo kurera nk'uko twakomeje kubivuga. Uyu murimo wo kurera ni umurimo dukwiriye guhuriza hamwe imbaraga kugira ngo tubashe kuwugeraho neza. Umwe yigeze kuvuga kera sinzi niba ari kera rwaravuga it takes a village to raise a child. Uvuga bifata umudugudu kugira ngo umwana abashe guhabwa uburere bwiza. Ni umurimo rero umuntu atavuga ngo yawukora wenyine, birasaba ko duhuza imbaraga mu buryo butandukanye, haba muri ibi biganiro, haba mu kungurana inama cyangwa se kubisangira na bagenzi bacu bafite inshingano yo kurera. Ubwo rero ni ibyiciro cyinshi cyane kandi twongera kubibutsa ko mwatugezaho ibitekerezo byanyu bishobora kudufasha uburyo twarushaho gutanga ibiganiro neza cyangwa se n'izindi ngingo twaganiraho mu buryo bwo kugira ngo tubashe kumenyereza abana inzira bakwiriye kunyuramo kubera ko dutekereza ko nituyibatoza bakiri bato bazarinda basaza batarayivamo. Minsi yashize twaganiriye mu buryo bwo gutoza abana indangagaciro zibafasha mu buzima. Tubona uburyo twatoza abana indangagaciro y'ubunyakuri, tubona uburyo twatoza abana indangagaciro yo kubaha, tubona n'uburyo twatoza abana indangagaciro yo kutarobanura ku butoni. Kandi twarebeye hamwe uburyo izo ndangagaciro zifite akamaro cyane mu birebana n'imibanire y'abantu ndetse no gufasha umwana mu buzima, yaba akiri umwana cyangwa se n'abaye na mukuru. Ariko twibukiranyije neza twasanze kugira ngo abana batore izo ndangagaciro bisaba ko ababyeyi tuba intangarugero muri byose, tubaho ubuzima bugaragaza cyangwa se burangwa n'izo ndangagaciro. Muri ibyo biganiro rero twagiye tuganira ku burere bw'abana muri rusange tutitaye ku myaka. Uyu munsi rero nkaba nifuje ko twaganira ku birebana n'uburere bw'abana b'ingimbi n'abangavu bakunze kwitwa abo twita adolescent cyangwa se adolescence mu Gifaransa na adolescence mu Cyongereza. N'abana nyine bavugwaho byinshi, ngira ngo ni nayo ntandaro y'iki kiganiro, niyo mpamvu yacyo aho twabonye ko abana bo muri iki kigero bagoswe n'ibibazo byinshi, bagoswe n'ibibashuka bituma bashyira ubuzima bwabo mu kaga. Aba bana rero iki kigero abashakashatsi benshi bagiye babikoraho kandi bigaragara ko ikigero cy'ubugimbi n'ubwangavu ari icyiciro gitangira guhera ku myaka 11 cyangwa se 12 kugera kuri 20 cyangwa se kuri 21. Iki cyiciro kandi bakaba bakigabanyamo ibyiciro bigera kuri bitatu. Hari imyaka ya mbere y'ubugimbi ariyo itangira ku myaka 11 cyangwa se 12 kugera kuri 14. Hakaba icyiciro cya kabiri cy'ubugimbi aricyo cy'ubugimbi n'ubwangavu gihera ku myaka 15 kikagera kuri 17. Hakaba noneho icyiciro cya nyuma cyo bita late adolescence gihera ku myaka 18 kikagera kuri 20 cyangwa se kuri 21. Kandi nk'uko abantu nyine baba bagiye batandukanye. Iki kigero rero cy'ubugimbi n'ubwangavu bakita igihe cy'inzibacyuho kiri hagati y'ubwana hagati yo kuba umwana no kuba umuntu mukuru. Ni ukuvuga ngo ni igihe nyine cy'inzibacyuho, ni transition period cyangwa se period de transition. Hanyuma iki gihe rero kirangwa n'ibintu bitatu by'ingenzi biba ku mwana, aribyo akenshi bikunda kugora abantu kubyumva. Noneho kubera kutabyumva bagafata umwana w'umwadolescent nk'umunyabibazo, nk'umuntu ugoye, nk'umuntu unanirana, ugasanga ari ako kenshi bafashwa. Ibyo bintu rero twabyita nk'amavugururwa ku mubiri, ku buzima, ku bwenge, ku mibanire ndetse no ku marangamutima. Mu Cyongereza babyita biological, cognitive, emotional and social reorganization, ariko mu buryo bwo gufasha cyangwa se bwo gutegurira umwana kuzaba umuntu mukuru. Ayo mavugururwa rero haba ku mubiri haba mu bwenge, amavugururwa ku mubiri cyangwa se biological reorganization, umwana nyine umubiri we, ibice by'umubiri we biba byitegura
kuba umuntu mukuru nyine byitegura igihe cyo kuba umuntu mukuru. Mu bwenge umwana atangira kubona isi bitandukanye n'uko yayibonaga akiri mutoya, hanyuma mu birebana n'imibanire n'amarangamutima atangira kwiyumva, ndetse n'ibirebana n'ubucuti, aho kugira ngo ubucuti noneho bube ku babyeyi bugatangira kujya ku bandi bangana. Ayo mavugururwa rero aba ari mu buryo bwo kugira ngo bimutegure kuzaba umuntu mukuru. Kubyumva gutyo rero ni byiza, aho kumufata nk'umuntu uteye ibibazo. Kubyumva gutyo ni ibintu umuntu ashobora guheraho kugira ngo ashobore kumufasha, niba ari amavugururwa yabaye ku mubiri, mu bwenge n'iki byose umuntu ni byiza kubimenya kugira ngo umwana dushobora kumufasha. Muri make rero turashaka kugira ngo tubanze dusobanukirwe uyu mwana, kuko mu bwarimu nk'abarimu turavuga ngo mbere yo kwigisha Yohani ugomba kubanza kumenya Yohani. Aba bana b'ingimbi n'abangavu kugira ngo dushobore kubafasha neza, kugira ngo dushobore kubafasha kunesha cyangwa se guca mu mitego bahura nayo y'ubuzima bwabo, ni byiza ko tubanza kubamenya tukabasobanukirwa. Uyu munsi rero twifuje ko twabanza kuganira ku byiza byabo. Hari igihe dufata abadolesa ngo n'abana bagoye, ngo n'abana baruhije, tukabafata nk'abantu batera ibibazo gusa, ariko tutazi neza ko hari ibyiza bafite, kandi ibyo byiza byabo cyangwa se qualities dushobora guheraho tukaba twabafasha no kunesha intege nkeya bagira. Uyu munsi rero turashaka kureba ibyo byiza. Icyiza cya mbere cyangwa se quality ya mbere y'abadolesa cyangwa se abana b'ingimbi n'abangavu, n'abana bagira imbaraga barazifite z'umubiri nyine, mu buryo bugaragara. Ntabwo bashyira abana imbaraga zabo kandi ziba ziruta iz'abantu batangiye gukura bakuru. Izo mbaraga rero z'umubiri dukwiriye kureba uburyo twazibyaza umusaruro. Akenshi impamvu tuvuga ko bananiranye nuko izo mbaraga bafite tuba tudashoboye kuzibyaza umusaruro ngo tubashyire mu bintu nyine bishobora gutuma bakoresha izo mbaraga. Ikindi cyiza cya kabiri ni abana birekura. Kwirekura aha mvuga babyita ngo ni ugufata risike. Ni ikintu cyiza cyane umuntu ashobora guheraho, noneho kwa kundi bari adventurers cyangwa se birekura, ni ikintu umuntu ashobora guheraho akaba yakibyaza umusaruro, bien sûr agihaye umurongo mwiza. Ni byiza kugira amakenga, ariko noneho kwigungumira cyane umuntu ntiyirekure. Hari igihe nanone ashobora kugira bimwe adakora kandi byari ngombwa. Iki rero cyo kwirekura ni ikintu umuntu cy'intege cyangwa se cy'imbaraga umuntu cyiza umuntu ashobora guheraho kugira ngo afashe abana. Ikindi bagira udushya kandi bahangana udushya. Mu minsi yashize nigeze kumva umwana wiga muri groupe scolaire Rugando hari i Kigali wakoze igishushanyo cya convention center hari i Kigali. Ni ibintu byaciye kuri radio kandi byagaragaye ko buriya rero hari abana benshi bameze nkabo. Hariho n'umwana nigeze kumva nanone kuri radio imwe, ngira ngo ni mu ntara y'Iburengerazuba, wakoze radio ishobora kuvuga, ngira ngo ni muri metero 300. Abo bana rero nabo ngabo dushobora kumva, ariko hariho abana benshi bashobora gukora ibintu byinshi baramutse bahawe uburyo. Ikintu rero cya creativity ni ikintu abana baba b'ingimbi n'abangavu bashoboye, ku buryo rero nanone iyo tunaniwe kukibyaza umusaruro nibwo ahubwo noneho bashobora kuba batugora. Creativity cyangwa se guhanga udushya no gukunda udushya ni ibintu biboneka mu bana b'ingimbi n'abangavu. Ikindi bariga kandi bagafata. Ubushakashatsi bugaragaza ko iyi myaka y'ubugimbi n'ubwangavu ari imyaka abana bashobora kwiga ibintu byinshi kandi bakabifata. Umuntu akaba yakwibaza ngo mbese noneho ko bigeze muri icyo gihe abana bakunda gutsindwa kwabo ntabwo biterwa no kudashobora, ahubwo biterwa n'ibyo biga n'uburyo babyigamo. Bishobora gutuma batsinda cyangwa se bagatsindwa bitewe n'uburyo nyine babyizemo cyangwa se babyishigishijwemo. Ikindi cyiza cyabo ni abahanga mu ikoranabuhanga. Bashobora kwiga ikoranabuhanga cyane. Ikoranabuhanga ni ikintu kigezweho gifite akamaro cyane. Urabizi nawe umwana wawe ashobora kuba umurusha imyaka, ariko ku ikoranabuhanga wamuha telefone agakora ibintu nawe utatekerezaga ko bibaho. Ni abahanga rero bashobora kubyaza umusaruro ikoranabuhanga, usibye ko nyine naryo rikoreshejwe nabi bishobora kubyara izindi ngaruka. Ariko kuba bashobora gufata cyangwa se bakamikoresha neza ikoranabuhanga ni ikintu umuntu yaheraho cyiza ashobora kubafasha kugira ngo barusheho kubaho ubuzima bwiza. Ikindi nanone cyiza kiboneka mu ngimbi n'abangavu n'abana bagira icyizere.
kuba bafite icyizere ni ikintu cyiza cyane. Icyo cyizere bagira mu buzima, umwana w'ingimba bavyumva afite aspiration nyinshi cyane, afite yizeye ko azakora ibikorwa byinshi, ko azabavamo umuntu ukomeye. Icyo kintu rero tugomba kugiheraho, tukaba twafasha abana nyine kugira ngo ibyo bizeye cyangwa se ibirenze ibyo bizeye bazabigereho. Nubwo wenda bashobora kugira amakabya nkuru cyangwa se gukabya muri icyo cyizere cyabo, ariko ni ikintu umuntu yaheraho akaba yagiha umurongo, noneho akaba yabafasha kugira kuzagera kuri byinshi byaba ibyo batekereza ndetse n'ibyo badatekereza ko bageraho. Ikindi cyiza cyabo, bagira umutwaro cyangwa se ibintu, bagira ubushake mu bintu bashaka gukora, baba bafite ubushake. Ubwo bushake noneho bukaba bwaba imbaraga, iyo babyita passion cyangwa se passion mu Gifaransa. Iyo passion mu gukora ibyo bakora babikunze, nacyo ni ikintu cyiza cyane umuntu yaheraho kugira ngo abone gufasha abo bana. Hanyuma ikindi, abari abana banga kubera, no kuvuga injuste barayanga cyane, no kuvuga n'abana bakunda ubutabera. Aha binyibukije kesi nigeze kugira nyobora secondaire, aho hari umwana wakubise mugenzi we, hanyuma umwana aza kugira ikibazo, hanyuma mu gihe twari mu nzira zo gufata ibyemezo byashobora kugwa nabi uwo mwana cyane, bagenzi be bandi bari aho ngaho baza kutugaragariza uburyo n'uwo mwana wakubiswe nawe yabigizemo uruhare cyane. Noneho biza gutuma imyanzuro twari gufatira uwo mwana tuyoroshya, bitewe n'uko bagenzi be bari bahari bavugishije ukuri, kandi tugasanga koko n'uwo nawe wagize ikibazo nawe yarabigizemo uruhare. Muri rusange rero aba bana koko baba bari mu myaka iruhije ibagoye cyane, ariko nanone kubafata nk'abanyabibazo, kubafata nk'abantu batera ibibazo, ntabwo ari uburyo bwiza bwo kubafasha. Ntabwo ushobora kubafasha neza ngo ushobore kubafasha mu gihe ubafata nk'abana b'abanyabibazo, nk'abantu bagoranye. Ni byiza kumenya n'ibyiza byabo, kugira ngo ibyo byiza byabo umuntu aba yabiheraho, anabafasha noneho kunesha izo ntege nkeya bagira. Ibyo rero tubyumvise gutyo, kandi tukazirikana ko natwe iyo myaka twayiciyemo, kandi ko nuko byagiye. Burya ngo ikintu kigorana cyane cyangwa se kitugora ababyeyi, ni ukwibuka ko natwe mu myaka y'ubugimbi hari ibyo n'ubugimbi n'ubwangavu hari ibibi dushobora kuba twarakoze, akenshi na kenshi bishobora kuba ari bibi kuruta ibyabo bana. Mu Kinyarwanda baravuga ngo nta ngoma ibura bubu. Bishatse kuvuga ko hari igihe twebwe dushobora gutunga abana intoki rimwe na rimwe, ariko tukirengagiza ko natwe imyaka twayiciyemo, kandi ko wenda dushobora kuba natwe twarakoze ibyiza. Twashisemo kureba rero ibyiza by'abo bana. Ubutaha tuzareba intege nkeya zabo, noneho turebe uko twabihuza, nitumara kubihuza turebe uburyo twabafasha twungurana ibitekerezo. Imana rero idufashe twese, kandi bahe umugisha turushaho gufasha aba bana neza mu buryo bubafasha kugira ubuzima bufite umurongo, bajya bakora ibikorwa bitashyira ubuzima bwabo mu kaga. Imana ibahe umugisha.